Gumana iyo nzu yawe maze ndebe ikintu nzaba. Wanyara ku buriri, sawa nyine. Ni hehe se uzanyara kabiri bakakwihanganira? Ibyo tubyihorera ariko. Ubundi wajya uzirika ishashi ukaba ari urara iri, cyangwa ukamera nka kwa za ga zo kwa muganga utazuzura zitinze. Surive, wajya wumva man, kuba uri umuntu ungana gutyo ukinyara ku, ibaze nta ijambo kunyara ku buriri. Uzi ko tugiye kujya tukwita umunyaziya? Nakubwira iki kindi se kandi nyine ukundana n'umujamu unyara ku buriri? Eh, nuko wakambwiye inshuti yanjye koko. Nkubwire iki kindi? Ushaka kubimesa yabikora. Iki nacyo ntukibagirwe. None se ibi byo uzanye ni ibi? Ariko mwana, nawe rero uba uri gukara. None se kubisohora? Usanzwe ubona mbyuka nambaye neza gutya? Usanzwe umbona njyewe? Ndakurambiwe, ndakurambiwe. Ibi nabyo bifure neza, kandi amasezerano nariye, ntabwo nongera kubana nawe Ese wajya ugira ibanga, mwana? Ibanga ry'iki? Ntabwo uba ubona ko abantu baba Ibanga ry'iki ko mugiye kwandika icyapa none nkakiri hejuru z'abantu bose bareba, bakajya bandika ngo hano Olivier anyara ku buriri kandi abikora mu rukerera? Oya, none ariko ujya ugira ibanga, ariko ujye umenya ko nanjye ndi umuntu. Woroshye igihe umusambi ntabwo twaguze ejo bundi ku isante, reba uburyo umaze kumera. Nyine twaguze ku isante. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo ndakurambiwe, ndakurambiwe. Izi nkari nk'iz'ikimasa nagiye nazihanganira. Ese wajya ugira ibanga ariko? Ibanga ni ibyo wibagiwe. Maze ugasohora akantu kamwe kaba ari kufura, utasohoye siriya matora nayo ngo urefure bakubone. Imatora se barayifura? None uretse, sawa. Bindetse iki kandi uri kumva uri kurengana, uri Urengana, se hejuru y'iki kirago ngiye tuguze ejo bundi? Reba kimaze kugabanywamo wagira ngo Cyerekera hasi yuba wahereye. Ukana nawe utangana n'igihe. Ubundi nk'ubwo ngiyo ugenda ukaraga urwo rutwe. Ibyo ntarukaragaza. Kandi ejo bundi uzaba wongeye wibaye kitanye umwana w'abandi. Reka nkubwire. Gumana iyo nzu yawe maze ndebe ikintu nzaba. Wanyara ku buriri, sawa nyine. Ni hehe se uzanyara kabiri bakakwihanganira? Ibyo tubyihorera ariko. Ubundi wajya uzirika ishashi ukaba ari urara iri, cyangwa ukamera nka kwa za ga zo kwa muganga utazuzura zitinze. Reka nkubwire, ahubwo uretse ibi gihe udafuze nsange byarangiye. Ntandebera iyi myenda ari n'ukwezi umaze kogira ngo ni ishwa, wagira ngo ni igifu cy'imbwa neza neza. Reka nkubwire, ntabwo byakunda. Gusa kumva nari ngukumbuye. Nawe waragiye uranyanga, ibintu bya phone gusa. Ibaze tunaturanye. Bazi ko n'umwanya nari ngo wabuze, ariko mba mbizi nyine kuri inshuti yanjye, mba nkoze urugamba. Okay. Sha, andi makuru se? Neza neza. Sha, nanjye meze neza. Biragenda. Ntari biraho nyine sha, mba ndaryoshye nyine to. Sha, mu rugo iwanyu se bameze gute? Simaheruka. Ameze neza nyine, si ubizi ko ari bimwe by'ababyeyi, ariko nyine barahari. Okay. Sha, natwe tumeze neza mu rugo, ariko nyine nashaka kubaza na n'ubu urabona chéri? Ibintu by'aba chéri bitareka nkawe. Uretse ko mba mbona nta n'ikigenda cyane, ibintu by'aba chéri si ibintu iminsi uba. Umva, njyewe ndaryoshye. Ntabwo wabura kuryoha. Mba Buri munsi mfite chéri. umunangariza. Urumva ahubwo uramunkumbuje. Koko se ntabwo byabura, bundi duhura ari icyo kiganiro mbwira ko ukunda. Njyewe ntanamukumbuye, niba ko twamubuzeho cyane nanjye kumureba. Basi nyine uzaze kundeba muri weekend. Nawe ugenda inkuru nambona nawe umeze nka ba bandi njya mbona. Kundeba uko nguko ndababaye cyane. Nabaye se byagenze bite? Mwana, si umucamanza yirirwa agenda avuga ngo nyara ku buriri, buri muntu wese muri karitsiye nta muntu utazi ngo Olivier ngo nyara ku buriri. Kandi uba wumva uri mukuri. Ese man, ikibazo nyine nawe bagiye buri muntu wese akagenda avuga ngo nyara ku buriri, ngo nyara ku buriri, man. Ariko sorry, reka nkwibarize. Reba ikintu cy'ikigabo nkawe kingana uko, gifite ubwanwa, nawe wasanga warateye, kwicara ukanyara ku buriri. Kandi nawe wumva ibintu utangiye kuzana. Man, siko na petit frère wanjye w'imyaka 5 atakinyara ku buriri, mwana. Wumve, ariko nta wowe nta mucamanza kugira ngo ujye mama mwe bajya munywera hamwe. Surive, wajya wumva man, kuba uri umuntu ungana gutyo ukinyara ku, ibaze nta ijambo kunyara ku buriri. Uzi ko tugiye kujya tukwita umunyaziya? Umva, kandi nawe uratangiye, man. Man, wajya wumva umuntu, ariko ibaze nawe umuntu ugenda gusebya, man, ku muhanda ngo unyara ku buriri, kandi sha utanabikora. Ahubwo umucamanza arihangana. Ubundi abaye ari Ndakana nagusiga aha ngaha man. Nuko mfata Rugamba koko. igisura Sawa ngasiga nyine. kuri ayo manuza yawe. Togenda wa munyazi yawe. Tajya. Wakunyere kuri muratungereza kuri matora nawe uri murayinyara. Tojya. Siko ururinja rutakinyara ku muriro wambwa. Basore dufite b'iyi minsi rero babaye ingegera. Ariko bizajya biterwa nawe, nunshimisha nzajya nishima, none se nzishima utanshimishije? Ntiyambwiye nzishima. Courage. Oya, nsubiza. Nzishima utanshimishije? Ariko ndagerageza. Gerageza se. Nyine nawe se ntabwo uba urabizi, ndi umukobwa rero, ukuntu wowe uri kunyitwaraho. Si yajya hamwe itwara gute mama kabisa basi. Ako chéri, turi hano ku muhanda. Umuhanda ntindi ukuntu ukagivuga igihe ndi kumwe na chéri wanjye, nta muntu uba ugomba kuntera rwose. Ubusa tubonye Ninde? nk'umuntu. Ninde nyine, ninde ukwitaye aho ngaho sinza kubona turi kumwe? Ako chéri, siko nta soni ugira. Sinzi ziki si wowe uri kuri ibintu ari kubishaka. Ako jya umenya ko tuba turi mu muhanda. Ndi mu muhanda. Ariko Ntabwo ahubwo wowe muraziranye. Arewe. Umushyirahamwe cyangwa wambaye Ufite ikihe ka papa we. kibazo? Ntabwo ndi buri kuzuye. Uyu munsi se kutabinyayo? Ese ni itegeko noneho? Ntabwo nyine gushwana nawe. Izere ko wasize wanitse ziriya matora n'ariya mashuka byose wasize ubitunganya. Akuye ibanga n'ibyo wibagiwe ese ubundi. Ahubwo hari ndabona maze n'irange kwa Kasiyano se nyuguhe. Ariko ibyo ngibyo uri kuzana ni ibiki mwana? Ariko muri ni ukuntu ugiye Ese wapfuze icyo kinwa cyawe? Areba we. Ahubwo uyu munsi Undi wambaye ni pampa. Ese wandikuye mwana? Ukuntu wafashe uramwihegeka nangaha uyu muhungu turi turi kunyara ku buriri. Wagira ngo yabirazwe na se cyangwa se. Ngwiki garuka hano, ntabwo urambwira ko mutaziranye, garuka hano. Cyangwa mbivuge n'ibindi. Murekure. Ndebera. Gusa nyine bana. Keretse nk'imyenda yiraranye nibwo wabona ukuntu ibintu bitandukanye. Mva mukuru kagahungu cyangwa mubwire n'ibindi nkwereke ukuntu ugiye. Urakoze. Ibintu umwe umuntu avuze ni ukuri cyane, nkeneye yego cyangwa oya. None se nyine iki njye ntabwo na n'ubu ngubu mbyumva, umuntu ungana gutya ku buriri, umuntu w'umusore. Abantu babasazi bazajya baza bakubwira ikintu Ehe, uhite ufatira. hano umbwira ikintu, ikimenyetso kibimbwiye ko wari wambwiye ko mutaziranye, kuki ubikoze nk'aho None se muziranye? ubwo urareba ntose ku buryo Ntabwo nakomezanya n'imbwa inyara ku buriri tu. Hari nanjye mwumvise zabashe. Ase wanyumvise? Ziba. Mane yanjye iriya, mbese rero kanze sha ibintu yigize kwirirwa buri muntu wese avuga ngo nyara ku buriri, kanze ngenge kubikurikirana kabisa. Namase. Salama munyazi. Hase mwana, ubundi wowe na Salama. Wewe na mucamanza sinzi ikibazo mufite man. Sorry, ufite ikihe kibazo ko none uri muraza witonganya ndoze byahinduye Se wabanza ukumva man, ikibazo mfite ukabagabanya. Wavuze se? Wankundiye se? Karegeye azakurya unyare ku buriri, nuzana imbere yanjye uje kumbwira ibintu nabwo uzunuka. Hase mwana, wagabanyije icyo kinwa cyawe cyangwa gishyiraho papier yakora. Njye neza amatwi. So man, mucamanza ibintu ankoreye man, nandi kumwe na chéri wanjye sha, araza man avuga ibigambo ngo nyako, none man umudadarankatiye wallahi. Wiki? Cyatari man. Umucamanza se asigaye akora ubwo bubwa? Man, imbwa gusa se ahubwo man, ko ibibazo man, hari igihe nyine man umuntu Uri kumwe na chéri waratobora arabivuga. Yego man. Imagine. Imagine. Ese mwana, ubundi we na mucamanza musangira itabi hamwe? Ariko se njye ndakibaza, yatoboye man arabigira gutya arabivuga. Sha yabivuze wallahi man, none umudada nyine aneye w'inyuma shumi. Ariko ntabwo yabeshye. Ndi guta umuntu w'umugabo nkawe nyara ku buriri. Wumve kandi nawe urabigaruye. Atazansiga nanjye kunyara ku buriri. To. Sha, mbega mbega mbega, nta mucamanza, nta Umunyaziya. Umunyaziya ko gikanura n'urutwe rubi gusa, ariko Mana yanjye. Sha, ni ibibazo ndakurahiye pe, ngo nyara ku buriri noneho umukaritasi sha, ngo ndi umunyaziya. Sha, umva byihore, ntabwo wakumva ibintu bimbayeho mu sha, umva. Niba se kandi noneho ko ndeba wataye umutwe warakaye, bigenze bike? Reka nkubwize ukuri. Ibi bintu njye Mana yanjye. Bimbwire nyine, ubimbwire ibyo bintu, njye ntabwo mbizi. Chéri, uzi wa muchéri wanjye? Gakira inkuru rero. Ha, ndabibona ntabwo ari byiza. Umva, nsanga nyara ku buriri. Mbikubwira kubwira ngo ibintu by'inkundo by'iki gihe, buriya rero wamubonye ngo yambaye neza, ngo aba yambaye utwenda tw'utweru, ntabwo wowe ubizi, ujye wihorera. Njye reka nkubwize ukuri, numiwe na nesa ndabyumvisha n'ukuntu namukundaga, ariko nsanga ingegera w'umuhungu inyara ku buriri, umuntu w'umusore. Ibaze tuba, ibaze ari umugabo wanjye, nkajya nsohora. Bamwe nyine ukajya wanika matera, ukabyuka imyenda nyine, ugakurira umwana, ukurira na se. Ego ko Mana. Birumvikana. Agatsinda nakubwira iki kindi se kandi nyine ukundana n'umugabo unyara ku buriri? Eh, nuko wakambwiye inshuti yanjye ko Nkubwire iki kindi? Bajya bavuga ati rero ibibazo bijya bigura abagabo, abagore begaramye. Umucamanza ajya kuntera nyina chéri wanjye ngo nyara ku buriri mwana. Ariko nawe agendi ahetse aransanga ahangaha turicana wallahi. Ariko Mana yanjye rwose, ntabwo ari byo pe. Ah, komera. Rakomeye nyine. Ubyukira hano kandi. Komera. Rakomeye. Ukaza runisetsa nk'ibintu ruba rwanakoze. Si wumva iyo wamusenze? Ase mwana, ubundi reka nkubaze. Ubundi biriya bintu byose wabikoreye iki? Ariko none se nta rwanga ariko ruba rurimo? Rutarimo se, ibaze ndi kumwe n'umukunzi wanjye, uraje uraduteranya. Ba ko yankatiye se, buriya birakungura iki? Oya, ntacyo biri bumarira, ahubwo nuko ngira ngo ukire biriya bintu byose birangire. Erega birabangama no kure kw'Imana. Nyine ndabizi ko bibangama, ariko nawe ntabwo wari kunaranga mu bantu. Na chéri wanjye mwana bimenye. Uzi iyo abantu badusuye bagatangira kumbaza nkatubana n'ihene mu nzu, ko numva ikimwaro kinyishe nkabura aho nkwirwa. Ese aha inkari z'ihene n'iz'umuntu biratandukanye? Izawe rero uzenze ikimasa cy'ihene cyangwa se ipfizi y'ihene. Ariko nyine Uzi ko ngiye, reka nkubwire, urumva ngiye ukuntu bigiye kugenda, ngiye kwirirwa ntaranga ku muhanda buri muntu wese ngo kanaka ngo anyara ku buriri, sibyo? Reka ibi bintu tubivemo. Ariko se rero ubwo kugira ngo ngere rero mbiceceke, nuko nanjye kiriya kibazo kigomba gushira. Ibintu byo kujya ntagira ngo ntashye mu kiraro cy'inka ntabwo mbishaka, kandi ari ikibazo cyakira. Undi waretse nkakubwira ukuntu ibyo bintu byakemuka, ukaba umusore muzima. Abantu ubundi ibintu byo kujya bakwita umunyaziya bigahita birangira, icyo kibazo bahita bakirangiza. Ibyo kwitwa umunyaziya, ibyo kwitwa semakari bihita birangira. Siba nyine aho ngaho nyine. Ese ubundi ntabwo uri semakari? Semakari da, semakari igihe nicyo kintu bazi wese ku isantere bazi semakari. Ase man, ko twavuze ko tugiye kubireka, nkaba numva ukomeje kubizamura. Ngaho ihangane. Ahubwo icyo nama, ngira inama ukuntu najya. Umuganga mwiza umwe gukora buri kaka mpita uzagiriza ukorera hariya ku isantere. Birashoboka. Yamaye ibyo kunyara ku bigahita biba umugani. Urabona kujya ugenda wisanzuye nk'abandi bagabo, ukajya uraraguzwa ahantu ugeze hose nk'aba bakobwa banze kwambara agatimba. Wasanga ari ibigambo byawe nk'ibyo wagiye ubura. Oya. Nagenda nkasanga batavura, twaza guserera n'ingaruka. Nigeze utarambaye matora zanjye zicikire icyumweru nk'aho tuzisasira imbogo. Tugende nkwereke ukuntu ikibazo bagikemura, noneho bakagukoraho rikaka, bakayiringaniza neza, bagashyiraho vanne itarapfuye, ukajya urayifungurira igihe ushakiye. Sawa. Sha, noneho waba imguramutse mbonye inama noneho wangira nzima.